Burase bimeze bite? Sawa. Kuko wapoteye ko tutaherukana byagenze bite? Cyane maze iminsi napoteye ariko ubu ngubu nongeye nabonetse. Kandi makuru se? Andi makuru ni meza. Usibye rimwe na rimwe nyine irasere yanjye nyine ntabwo ibinyoroheye ariko bitagiye. Acari ngaha. Uvuze ngo ndisere? Uvuze ngo ndisere? Wagira kagusunika umuntu ariko ibintu byose byawe nakavuye nta kintu kizima kibaho. Ese urashaka gukundana nawe muguhe? Sugumagana ndaje kubunga. Ureke kuguzanya imikabyo ngaho buri munsi uhora umukubita umusunika kugira iki? Okay, nari nimuje mukundana ni mukundana ndabahari. Ndaguhariye ndabona buri munsi iyo nabyo bibaye nta kibazo. Nabyo bibaye nta kibazo. Ndashaka kwibutsa ko ikintu kimwe mu buzima bwawe. Urumva? Naguhaye amahirwe yose ashoboka mu buzima. Nguha agaciro mu buzima bwanjye ariko ntiwigera ubibona. Ubigisigaye ni kimwe. Amahitamo n'ayawe. Guhinduka utumva ko utahinduka ugasohoka ukagenda. Siko bimeze? Siko bimeze? Aramutse. Aramutse. Naramwambaye ijipo. Ni ijipo nyine. Imisatsi. Nkuko bisanzwe ari. Nta cyayi se mu rugo? Cyayi usanzwe tukimaze nanjye nari nsohotse ngiye. Mazi arimo ra? Nila. Oui. Salut. Wow. Ça va. Ça va bien? Uzi neza. C'est bon. Wambaye neza? Wakoze. Kuri mbye cyane ugiye. Cyane ngiye rero musanze ngira ngende nari naradepoje amadosiye ibintu by'akazi bampamagaye. Okay, wow. Ni byiza wa. Natwe twe tugiye ku kazi. Niho numva ari sawa twakomeza tukatandukana. Nta kibazo. Okay. Bro, tujye? Twagenda. Wari umeze neza ariko? Na. Oh, wow. Nila? Salut. Ça va? Meze neza? Yego. None ko waje kwicara hano hanze? Umva ndi kwiserebura ngasha banyemereye muri bya bintu. Wow. Bravo. Sikuru bishimishije se. Cyane ndishimye sinzi. Waronse akazi? Nakaroze. Félicitations. Merci beaucoup. Tema sinza ndi guserebura kabisa. Nyine nukageramo. Zitware neza. Sibyo? Ariko se nyine umaze iminsi nyine tubana hano urabizi. Ariko sindabona umuntu ugusura. Nta famille ufite? Famille irahari ariko bari mu Burundi bose. Okay. Waje hano ujemo? Naje nganje mu bintu by'akazi. Mbona naco bitwaye ndavuga reka ngube muri Kigali. None ubonye n'akazi? Shambonye akazi ndishimye nyine. Ni byiza n'ukuri. Gusa ariko hari mfite akandi kantu ushaka kubaza. Akazi.
ufite sheri nawe kabisa nawe cyaza ndume umukobwa mwiza nkawe ukabaho nta fiyanse birabaho birashika Bizete fresh ba. Racamwa. Bitese. Neza neza. Nukuri ndumiwe. Sha ni bisanzwe None gusa ariko umuntu se amukurangiye wamwemera? Nta kibazo ntureka kumwemera kubera iki? Yes. Hari umutipe w'inshuti yanjye wagupfiriye. Ninde we? Agukunda kubi. Aramutse ari ngewe. Nurumva no kwanga nawe bikunze twakundana. Oh yes. I don't say this. No kuri. Basi twigire mu gipangu. Twigendere. Urumva ngufitiye ijambo ry'amatsiko. Ngira shaye nkuru. Sha sister wanjye ntabwo nabona ukuntu nabikubwira biragoye. Ubundi ukuntu byatangiye twari tumaze igihe tubana umwaka urarenga, ibintu byose abikora nta kibazo, noneho dupfa ubukwe hamwe ati reka dukore ibintu byose twapfuye ubukwe aho byatangiriye. Noneho ubu ngubu yakuyeho, hari n'umukobwa tubanye n'ahantu hamwe umva bamezwe ntabwo wavuga. Mana yanjye ni sereri n'isumba igenze gute? Mana yanjye kumanuka aho hepfo oya ntabwo nataha, ntabwo bise ko mami nazamutse dufitanye ikibazo, ntabwo namanuka. Ntabwo mbizi pe, ntabwo mbizi, byahindutse ndi kumubwira nanyumve, ari n'abasigaye ari kumwe n'undi mukobwa bameze nabi baririrwana, byarangiye. Ahubwo ngira inama nka mukuru wanjye, urabizi ntabwo nakubeshye, ibintu byanjye byose ndabikubwira. Nkuremo inda mfite cyangwa mubwire ko ntwite. Daniela, bite? Ese ko uca ku muntu ntamusuhuza bimeze bite? Aze neza? Ndakubwiye ngo ncire hano. Sinabona ndahicara, si ibintu bisanzwe. Ese ugamije kunsenyera? Ntabwo gusenyera sho, ndagusenyera ngo bimarire iki? Musikuje ticana imbere y'umuryango wawe ukaza kwicara imbere y'umuryango wanjye, regano ni wanjye. Ariko urebye neza iyi ntebe ubona itumberanye n'umuryango we. Sinitumberanye n'umuryango wanje, urabona nticaye impande y'umuryango wanje. Wigeze ubona nza kwicara imbere y'umuryango? Kubera iki ibintu mushaka kubikabiriza sana? Ntabwo ushobora gutuza wowe. Okay. Gusa ikintu nakubwira, ungiriye neza warekera kwicara ku muryango wanjye ukaza ugenda ukicara hariya iwawe kuko hano ni iwanjye. Ubanza unanyishurira randiroda ariko.
Babu. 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 Hasi bite. Bagwino. Onebo. Wa musista yaje. Ndamubona. Ndamubonye. Ubundi ibyo biri gutuma umeze nk'uri kubona aho nawe muzaza. Mwavuganye. Kare. Kwahoranye. Icara. Banje mbona ko ubiyumva neza. Bimeze gutere. Mwabona uriya mwana umva ko aka kanya ari singo. Wowe n'uwanyu. Aho ngaho urimo urakoza ubugari mu mazi ureba isupu. Komeza wigire gutyo. Noneho kandi ntarinzi kandi kinyamibwa. Ntabana na famiye n'umurundi kazi. Famiye zibari. I Burundi ari hano wenyine. Wo n'uwacu. Urano wo mu muryango inzu ntakazongere kwishyura. Mureke. Urano wacu. Abese. Nese inzu bayimuhaye azajya yireramo ubuntu. Yishyure pe. Urano wacu mureke. Bya bindi byawe byo kugira ikintu cy'ikijondera ugasanga ngo ururimi rwago bwengwe inkweto yarebye hirya ibyo birakureba uri hejuru. Ibi bintu byose ngewe ni tayari. Wahuye nawe wabikemura oteke wenda kubwira ko byose tayari we no kugenda ukomfirima. Uri tayari muzane wabimubwira ariko nta kintu na kimwe nasize. Mubwira ze mubaze igihe tuzagera ku murenge. Cyangwa ze wongera utambike irenge nakazi kawe. Ndi wese niba wabivuze ibyo birahagije no kumubaza itariki yo kujya ku murenge ibindi bikajya mu nzira. Reka mubwire Karafuye ngenda kuzi ntamuzana nkabona uri muri rebeshwa nk'ifi yakutsa amazi. Urabizi ko ntakubeshya wagakemuye. Inka mu cyaro. Ni tayari wowe icyo usigaje ni ukugira gutya gusa. Muzane. Ndahari. Wese niba wabivuze ibyo birahagije no kumubaza itariki yo kujya ku murenge ibindi bikajya mu nzira. Ndahari. Ndamutwara uriya n'uwa. Ndamutwara uriya n'uwa. Nunsebye. Oya ntabwo nakusebye. Reka. Ninza sinkuburi. Ndahari. Nshaka kwiyambura. Wicaye ahanari bito muganira na Girlfriend. Usugenda se? Oya, hari tuntu ngiye kugura hano ku muhanda ndahita ngaruka. Girlfriend we muganira abantu. Okay. Nende tugure nta kibazo. Nari mumeze neza. Tumeze neza turaho namwe. Nge meze neza nta kibazo. Urebye mbese ntare biragenda. Nawe buri mu nzi hariya ntugisohoka ngo nagire na hano.
sha rero jewe sinkunda ubundi kavuye ko kuguma hanze ningumira mu nzu iyo nari kuri telefone mba nduhutse tu. Okay. Se ko babu ko atinzera se ni wari umutumye ugashaka kuba yabuze ikintu kuri boutique wari umutumye cyangwa ari kumwe n'umuntu ngaho hanze. none babu se mwavuganye? Twavuganye ndumva ari kare twavuganye. Se ntacyo bitwaye tu. Nta kibazo. Okay. Petit frère wanjye n'umwana mwiza. N'umuntu nkunda cyane. Ndamwishimira. Kandi nta kibazo kiwe ndizera ko ibyo yakubwiye niko biri. Rero ibyo yakubwiye ndumva nta kibazo twabikomeza. Nta kibazo twakomeza. Gusa ndabyishimiye. Pasi. Rero ndagushaka. Nagira ngo ko nafashe umwanzuro. Ni byiza ko wafashe umwanzuro. Ni wo kugenda se cyangwa ni wo kuguma ngaha? Nafashe umwanzuro wo kuguma hano. None ubu wamenye icyo gukora? Okay. Okay. Ko atinze ko zigomba gusubira mu nzu. Nagiye ahantu mbaga nameze neza. Bagiye se nkaho utameze neza nyine. Biraho. Bagenze bite nyine ko utari kunsobanurira n'iki? Nabaye bizi cyane. Ariko nari byari bikeya n'impamvu. Okay. Bite se wowe wiriwe? Ni rero neza urebye nta mutima mubi kabisa mfite. Ariko nize ko wandi wari wagiye. Uyu munsi wankora, uyu munsi ntabwo nzabyibagirwa. Kumbwira wishimye. Mwiriwe. Zabyara abana babiri. Ntabwo ugeze gutekereza se ko zaba nka ka Joriji ntabwe. Ahubwo uzi sura inzozi numvaga mfite n'izihira. Numvaga nza umuntu ukomeye muri karitsiye z'abandi Nyanza umva. None ubu ngubu uri aho ngaho urasamye nta kintu. No gutega moto biragoye. Oya.
wari bwigere ubura amafaranga y'amutanga. Aho yiyembira joke nese hari imodoka afite kuko nabitekerezaga. Wese kirajya bimeze. Njye nari mfite inzozi nyinshi cyane ariko narundi ndacyazifite uburyo utareba ko. Numvaga iyi myaka mfite. Cyangwa reka ubwisha. Kubera iki buri gihe iyo ubonye uriya mukobwa uhinduka? Buri gihe Oneri yaje urahinduka. Buri gihe uriya mukobwa iyo anyuze hano urahinduka. Twe tumeze neza turi kuganira. Ufite ikihe kibazo? Niwe ndi kubwira. Satse kunsakuriza ariko ubundi ko numva nashije umutwe. Wampaye amahoro. Kuki utajya wumva ariko buri gihe umuntu akubwiza ukuri n'umwe mbabarira. Numva se uko wari umeze niko kimeze. Turacyamukunda. Asora kunsakuriza. Niwe ndi kubwira. Kuva karero ndurira mu matwi cyangwa ucaranga cyangwa ndashaka gusohoka. Kuva karero. Ase bro man mwagiye mubasiriye. Niba mudakundana mwazabirangije mukabiva. Kwasirira yanyoboye buri munsi swajya ngo urukundo rwanjye n'urw'abana. Ariko maneka nze nkubaze mu buzima bwo wowe ugisha kuba abantu bakuru wowe ubwo uburenganzira bufite. Aha ni wanje man, aha ni wanje, uyu ni umugore wanje ntago ari umugore wawe urumva. Nundi munsi ntuzongera kuza bivanga ibibazo bitakureba. Ujye ureba ibyawe bitari byawe uteye ugenda mbere n'ubwanyu. Genda man ibyo ntabwo uri kumva. Yo umaze iminsi nyine imyenda batata. Toka we makayabo wowe uraza wivanga mu bintu bitakureba. Uvuga ubugambo bw'amazi. Sawa. Kanya ndabona n'imyenda usohoka. Yesu tujya kugira sibyo. Ibiki se wambwira wumva ari byo wangaho. Niba icyo uri kumva ari kumbwira ngorana. Ukabuza kunsakuriza untesha umutwe buri kanya. Urashonje wabuze ibyo kurya. Wabuze aho urara wowe. Wigeze ubura amazi yo kunywa, wigeze ubura fanta, wigeze ubura buri kimwe. Utumva ko buri munsi waba uri kunsakuriza untesha umutwe untesha n'umwanya. Umva mfite iwacu nagiye. Habwo sohoka nonaha. Wo kugira ngo ujye wirirwa umbeshya urukundo abantu batambuka ubareba. None ugeze no kuri level yo kumva. Wasohotse se ukagenda ntabwo nyikwinginga agenda. Si kubera icyo usigaye umeze. Sipasibasiyo cyangwa nko kugira ngo wirirwe ugira ukunata basimbwira niba ukinkunda. Urabizi rero petit frère wanjye ibyo wambwiye byose ndabyumva nta kibazo rwose. Urabizi ndakwizera nta kintu na kimwe wambwira ngo nanigwe kutacyumva. Rero niba uwo muntu hari ukaba ubyizeye ko muri kumwe 5 kuri 5 nta kibazo ejo nazasubika akazi ukamuzana no tukaganira nzafite umwanya nta kibazo. Nyine ngiye impamvu urimo urabishyira mu nzage kandi ngiye ibi bintu maze igihe bipanga kubera ko maze iminsi uhuze uri mu kazi uvuga se uko byagenda kose ndashakanya mubwire nyine nze mukwereke ejo bundi mushobora guhurira ku muhanda ukamucaho kandi ari uwacu. Ubwo rero ari hano hafi
Ari hano? Ya. Musane nta kibazo. Nagira ngo nyine mukwereke yewe nimugira n'ahandi muhurira muzamenye ko muzane. Muzane nubwo bwose ndi kwihuta. Mvugane naye iminota ingahe imite nongera mfatireho nari. Muzane. Okay. None ngo bimeze bite? bro rero n'uyu nakubwiraga. Uyu. Niwe wambwiraga? Oya. Ya. Nikuze, petit frère. Ni iki wabuze muri uru rugo n'iki ntagukoreye? Kugeza ku rwego rwaho umbeshya bingana bite? Bro ntabwo nigeze nkubeshya. Kimwe cyose uko washakaga ko kiba niko cyagenze. Niko cyagenze? None njye naragutumaga nk'umuvandimwe wanjye. Ubu ukagerayo ukivugira. Niki ntakoze muri uru rugo? Nakureze uri umwana mutoya. Bro. Niwe wabasha kumemukira bingana bite? Ntabwo ari njyewe kuko niwe wampisemo, ntabwo ari njyewe. Kubera icyo utigeze ubimbwira. Ubizi ko ibiri ku mutima wanjye byose ubizi. Bro, reka nkubwire. Ntabwo nzi ko ntumukira bingana gutya. Ntabwo nzi ko ntumukira umuvandimwe wanjye. Bro, genda umusirikare. Ntabwo narizwa n'urukundo. Urantemukiye urambabaje bro. Ntabwo nzi ko wakorera ibintu bingana gutya. Kubera icyo wampemukira? Kubera icyo wampemukira bingana bite? Twebwe turi abasirikare ntabwo nshobora kurira. Njye ntabwo ndabirama. Nakoze ibishoboka byose. Ndakubaha kuri buri kimwe cyose. Ugenda umusirikare nanyuze muri byinshi. Ndi umusirikare. Njye turakomeye bro. Njye turakomeye. Kugeza aho mboroza bigarariye. Twakoze byinshi. Umwana nareze. Bro. Ntacyo ntakoze muri uru rugo. Nakoze ibishoboka byose kugira ngo ubeho neza. Urabasha kumpemukira. Ntabwo narizwa n'urukundo bro. Ntabwo narizwa n'urukundo. Gusa urampemukira.
nakubwiye nabikubwira ntabwo uri gusubiza bakora maneno mengi mtoto ana kabisa gatatu Mboga uza mahoro. Yajya umwagaki umwakahe kantu ko kunywa. Ntagasito. Agasito. kat